Hari mu masaha ya nimugoroba ubwo igitaramo cyabaye cyitwaga Movie Africa cyabereye muri BK Arena mu Rwanda, cyabaye tariki 21 Gashyantare 2025. Iki gitaramo cyajemo abasitari benshi cyane bari bacyitabiriye, harimo n'abahanzi bari kuza basusurutsa abantu. Ubwo bazaga basusurutsa abantu harimo umunyarwandakazi bita Bwiza urangije icyiciro cya kaminuza cya kabiri ejo bundi, ufite indirimbo nyinshi ariko ku ikubitiro yahise aririmba Ongera ageze kuri stage. Ongera ni indirimbo yafatikanyije na Bruce Melody. Rero yabasusurukije karahava, ariko gusa si yo yonyine yaririmbye kuko yaje kuririmba n'izindi nyinshi. Abakunzi bari baje igitaramo bari bishimye cyane, ariko gusa bari bategereje umutumirwa w'umunsi w'umunyamerika bita John Legend. Bidatinze yahise ahagera atangira kuririmba indirimbo ye ya mbere bita My Gonna. Ni indirimbo yakoze ku mitima ya benshi, yahise akurikizaho indirimbo noneho abantu baje gukunda cyane bita All of Me. Bidatinze nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yahise ahagera muri icyo gitaramo cyari cyabaye cya Movie Africa, ariko gusa n'ubundi abari bakijemo bagaragarije urukundo rwinshi cyane Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Hashize akanya gato John Legend yahise akomeza kuririmba yitwa Tonight. Ni indirimbo abantu benshi bakunze cyane, wabonaga bari kuyiririmba bamufasha, bayigaragarije urukundo hamwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame n'umugore we bakomeje kugenda bayibyina gake gake bayiceza. John Legend yakomeje kugenda aririmba n'izindi ndirimbo nyinshi zigiye zinyuranye muri kino gitaramo. Iki gitaramo rero cyitwaga Movie Africa, cyabaga tariki 21 Gashyantare 2025 muri BK Arena mu Rwanda. Hakaba batumiwe abahanzi babiri harimo uyu John Legend n'umunyarwandakazi ari wo bita Bwiza. Twabanye muri kino kiganiro, ndagira ngo niba ari ubwa mbere ugeze kuri runo rubuga rwanjye, ndagira ngo ukore subscribe,
ukore like na share kugira ngo ujye ukomeza kugenda ubona ibiganiro byanjye bikugeraho mbere y'abandi. Ndagira ngo kandi nkushimire we twabanye muri kino kiganiro, komeza ugende uhirwa mu byo ukora byose. Njye banyita Joshua, ciao ciao.